ugomba kuzabaho kwishyura mu minsi iri imbere gusa nyine u Rwanda rufite indi mukino n'ikipe y'igihugu ya Nigeria ejo bundi tariki ya 16/6 gihugu cya Nigeria mu mujyi witwa Calabar mu majyepfo ya Nigeria ubwo tuzareba uko Amavubi azitwarayo ikinambere nuko televiziyo y'u Rwanda rero tuza kubereka umukino w'igikombe cy'Uburayi uri wahoze ikipe y'igihugu y'Ubutaliyani ndetse n'ikipe y'igihugu ya Espagne ngo mu kanya guhera 12:00 ubwo rero twizere ko muri buze gukomeza kwirebera televiziyo y'u Rwanda muri gahunda yawe y'imikino cyane cyane ko uyu mukino mugomba kuza kureba byanze bikunze Espagne n'Ubutaliyani mukaza kureba mu kanya 12:00 zuzuye tukazareka kandi umukino ugomba kuzahuza ikipe y'igihugu y'Ubwongereza ndetse n'ikipe y'igihugu y'Ubufaransa ku wa mbere ibyo tuzabibagezaho rero naho umukino aha ngaha urangiye ari igitego kimwe kuri kimwe ku mpande zombi kimwe cyatsinzwe na Razako Motosi kikaza kwishyurwa na Boko Tarabama kuri penaliti yaje no guteza impaka zikaza gutuma abakinnyi banarwana aha ngaha ku kibuga ibintu mu by'ukuri umuntu yagaya ndetse bikarushaho no gutuma kafu ihana ihana abasore bari aha ngaha ikipe ya Bene bashatse kurwana sere ya Bene mu by'ukuri barwanye bakaba bamenya ko bagomba kuzahanwa kuko bakoze amakosa akomeye yo kurwana ndetse no kutishimira icyemezo cy'umusifuzi kandi abari bagomba gufata ibyemezo mu kibuga Boko Tarabama nyine bakubise penaliti yabaye kimwe kuri kimwe amanota barayagabana navuga yuko mu by'ukuri Amavubi yakinnye neza ariko nyine ku busatirizi bakora akazi ko gukosora kuko atake y'u Rwanda iracyafite ikibazo gikomeye cyane cyo kutabasha kubyaza umusaruro amahirwe aba yabonetse ubwo reka twizere ko umutoza Minuti n'Imico mpamya ko atanyuzwe n'uburyo abasatirizi be bakinnye agomba gukosora byinshi muri mu mikino itaha kugira ngo yizere kuzitwara neza ubwo rero nyine televiziyo y'u Rwanda ikaba ikomeza kugenda ibagezaho imikino yose mba mwifuza igihe cyose nyine bidushobokeye cyane cyane ko biterwa n'umwanya ndetse n'ubushobozi